Yesu. Kandi tubahaye ikaze muri kumwe na wavuga ngo umuvandimwe wawe, wavuga ngo mukuru wawe, murumuna wawe, musaza wawe, kuko iyo ugiye kureba ubona twese tuvindimwe. Amaraso namwe umutuku. Muri ibyo rero, kubw'iyo mpamvu wanyita kubyumva. Dushimira Imana ko turi amahoro. Wowe unyumva ushobora kuba uri amahoro. Ndavuze ngo ushobora kuko ahari yenda hari ubwo waba utari amahoro, biterwa n'uko umunsi wakugendekeye, ariko ndagushuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ndagushuhuje mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Ndakwakiriye ngo uhaye ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya udasanzwe. Ntabwo usanzwe kuko njye nawe ntabwo dusanganywe, ntabwo twari kumwe, ubu nibwo tugiye kuba turi kumwe. Imana rero ikumpera umugisha. Niba ufite amahoro, wishimira Imana. Niba udafite amahoro, Imana ikumpera amahoro. Niba utameze neza, Imana ikumpere kumera neza. Niba umeze neza, dufatanye gushima Imana. Turagushimiye Imana y'amahoro, turagushimiye ko utwongereye umunsi wo kubaho, watwongereye umunsi wo kubaho, nuhimbazwe. Turakwinginze kugira ngo wakire amashimwe yacu ko turi bazima, kandi ntiwirengagize iri sengesho ryacu ryo kugushimira. Turasengera utameze neza kugira ngo umuhe kumera neza, kugira ngo nawe umutima we wongere kuzamurira amashimwe, kuko uri Imana yaremye twese, mu izina rya Yesu. Amen. Wiriwe ute? Waramutse ute? Umeze ute? Twambutse amazi, ingwano cyangwa abe Uganda baramusiza wasuzotia ensiba kasubira cyori munsi fikyambara twabaramutse urayiremta matsinota ntangabaho mucyo. Toro tuse tujye Tanzania, Kenya, habari zenu, habari zako, Mungu akubariki. Pia na Kongo, habari zenu, habari zako. Haleluya. Mungu ni mwema. America n'undi wese wumva Icyongereza. Hello, how are you doing? Good morning, evening. God bless. Haleluya. Ibintu bitatu ngira ngo uzatunga mu buzima ntiwicuze, nibyo narije kukubwira. Icya mbere, nutunga Imana mu buzima ntabwo uzicuza, kuko Imana itanga byose, Imana ishobora byose, ni inyembaraga, niyo yaturemye kandi niyo iturinda.
ikintu cya kabiri uzatunga ntiwicuze ni umuntu. Imana imaze kurema isi yaravuze ngo ntago yaba yonyine, irema umuntu ikagiza kumusura mu mafi ya nimugoroba, ndetse umuntu amaze no gukora icyaha Imana imekinga sure ko igomba kuzagumana uyu muntu ndetse no mu bwami bwo mu ijuru. Nibwo yaduhaye Kristo, araza aratwitangira kugira ngo umwizera wese azabane n'Imana mu ijuru. Urumva ko umuntu adasanzwe, nubona umuntu ntago uzicuza, kubera ko hari ibyo ukeneye Imana yashyize mu muntu. Ikintu cya gatatu ukeneye uzabona ntiwicuze ni amafaranga. Imana imaze kurema umuntu amaze kugubwa neza, Imana iramubwira ngo ujye unzanira icya 10 n'amaturo, ngo kandi bishyitse kandi bishyitse, inzu yanjye ntikaburemo ibyo kurya, kugira ngo imfubyi, abapfakazi, abasuhukere zo mpunzi ntizizabure ibyo kurya, cyangwa se umutambyi udafite indi gakondo. Ibyo bintu bitatu nubitunga mu buzima, ukabyitaho, ukabana nabyo uko bikwiriye, kuko buri kimwe gifite amabwiriza yacyo. Kubana n'Imana bifite amabwiriza, kubana n'umuntu bifite amabwiriza, no kubana n'amafaranga bifite amabwiriza. Ngayo nguko Uwiteka duhire, atugirire neza, tumenye uko tubana n'Imana, tumenye uko tubana n'abantu, tumenye n'uko tubana n'amafaranga. Umuririmbyi yaravuze ngo Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Bivuze ngo Yesu ni uwanjye ibihe bidashira. Yesu, Imana n'Umwuka Wera ni ikintu kimwe, cyangwa se ni kimwe. Yesu, Imana n'Umwuka Wera. Rero nkwifurije amahoro y'Imana, nkwifurije kugubwa neza, nkwifurije gutunga Imana, nkwifurije kubana n'abantu, kugira abantu mu buzima, nkwifurije no gutunga amafaranga. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye ko uduhaye kurama, uduhaye kubaho. Mana, turagushimiye ko waduhaye umwana wawe Yesu muri uku kwa 12, tutitaye ku matariki, tutitaye ku babiteguye n'ababivuze n'ababishyizeho n'ababipanze, ariko twitaye ko twibuka kuvuka kwawe Kristo. Imitima yacu iranezerewe. Mana, turagushimira kubw'umwana wawe waduhaye, kandi imitima yacu irabyizeye. Ngwino rero ubane na buri wese, buri muntu wese uzamufashe asoze iminsi mikuru neza, mu izina rya Yesu, amen.
duhimbaza Imana kandi tukanezerwa. Haleluya. Nabivuze ngo muri nibyera gusa ngo Yesu ni wa uzima wa milele. Yeah. Haleluya. Sa n'umukomera mu mashyi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Tunamwinua, tunamwabudu. Haleluya. Tunamshangilia. Apewe sifa Mungu.